tena nanguka sasa mtoto ndepesi. Source yetu inatuinform. Amasoko y'amakuru yacu ari kutubwira ko Guverineri Jean-Jacques Purusi wakati iko anatoka Burundi anaingia igihe ari kujya ava hano mu Burundi ya Uvira, ari kuza hano muri Uvira, muwe munachunguza, mugerageze kujya mugenzura cyane bale batu iko naingia nabo, mugenzure abantu ari kwinjirana nabo. Purusi iko naingia na ba M23, Purusi ari kwinjirana na ba M23. Nilishabambia tena narabibabwiye nanone mu majwi n'abahaye, nikabambia kama Purusi, mbabwira ko Purusi na yeye vile vile hata kama nawe ubwe nubwo ari kuyobora Kivu y'Amajyaruguru, ariko Purusi ubwe mmoja wao wa M23 n'umwe mu bafatanyabikorwa ba M23. na wasisi tena na ndabasabye kandi ndabizi, wakati Guverineri Purusi najya kuingia pale Uvira kutoka Burundi, dore ko ari yajarara buri munsi akaza mu gitondo, magari zake amuko mnazikontrole, ntabwo amamodoka ye muri kujya muyagenzura. Purusi zile delegation ko nakuya nazo, Purusi abantu ari kujya zana nabo mwabana, majorite menye bako banaingia, abantu ari kujya zana nabo benshi bako banakuwa ni batu M23, bari kuza ari abantu ba M23. Fanyeni uchunguzi, mugerageze mukore ubugenzuzi bwose bushoboka, mutayua hii mambo ni muraza kumenya ibyo ndi kubabwira yuko ari ukuri. Source yetu inatuinforme, amasoko y'amakuru yacu aratumenyesha ko kama Guverineri Purusi akishaingia na madelegation, ari kuzana kandi intumwa nyinshi zitaje, kandi izo ntumwa nta zindi nabo muri M23 banakia banavala mateni ya kiraia, bari kuza bambaye teni civile, ni wanajeshi imyenda ya gisivile, ariko n'abasivile. Mumenye ko mugenzure kuko Uvira yamaze kuba yinjirwa, na wakati Purusi atakuwa anaingia, igihe Purusi arajya yinjira, munalomba kila mtu akuwa anaonesha, mujye musaba buri muntu wese yerekana karte yake au kila mtu icyangombwa cye cyose, muna search kila mizigo nyuko naingia muri mutwaro wose, buri kintu cyose kiri mu modoka. Sana tena ni top dog, murakoze cyane, ni njyewe bibabwiye umwana wanyu. Dukomeze tubane, turakomeza tubabwira amakuru yose ari kuva ku masoko yacu. Chungeni mwingine mzuri, murinde yetu sisi sote. Merci. Murakoze. Turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwebwe mwakoze subscribe ku Ntare Official. Uyu munsi turi ku cyumweru, ni muri weekend nziza mu by'ukuri kuri mwese mwakoze subscribe, ariko kandi nyaboneka niba utarayikora nizere ko mu by'ukuri ugiye guhita ukandaho naho hasi. Mu by'ukuri hashobora kuba hari mwibara ry'umukara cyangwa iry'umutuku, ariko ni byiza cyane yuko wahita uhakanda kugira ngo nawe wiyunge ku muryango mugari w'Intare Official. Turongeye turaje rero, dutangiranye n'ibya Uvira. Kugeza amagingo yanga nkuko muri kubibona ni imisozi iri hejuru, ni ho plateau na moye plateau, ariko yunamiwe neza yunamiye umujyi wa Uvira, ariko kandi ntibagije yuko ari imisozi yunamiye umujyi wa Bujumbura. Hakurya gatoya si kure cyane, naho ni hasi. Turaje byose tubive imuzi n'imuzingo, ibya Generali Igasita ndetse tuvuge n'ibya Jean-Jacques Purusi, mu by'ukuri aho leta ya Kinshasa ndetse na mitwe ya za Wazalendo bakomeje kutumvikana na gatoya, bikomeje guhindura isura nkuko muri kubibona muri screen zanyu, bikomeje kuba bibi cyane. Turaje tubabwire amasasa atagira ingano yaraye yumvikana, dore ko Jean-Jacques Purusi arimo arahigwa, Generali Gasita arahigwa. Bimeze bite? Turabigarukaho, ariko kandi muri aya makuru kuko ndaba ndi hamwe na Clever Bemba, turaza kuba yakubise icyumvirizo kwa Dominique Ndaruhutse, umugabo ngo uhise uhamagaza inama y'ikitaraganya. Ese iyo nama igamije iki? Iri kuvuga kubiki? Dore ko uyu mugabo nawe atari gucana uwaka nabo bafatanyije kurwana muri ibi bice. Turabigarukaho. Uwitwa Generali Autoproclame Kagiri nawe bye bikomeje kuba bibi cyane, ndetse nyuma yuko uwo bita
alias Mulonda General autoproclame Hakiza yiripotingiye abasigaye nabo basigaye bari kushambagurana cyangwa se barwana barapfa iki n'iherezo ry'iyi mitwe ya Wazalendo yo muri teritware ya Masisi ndetse no muri teritware ya Walikare turabigarukaho. Hanyuma muze kunyemerera ngaruke ku nkuru isa nkaho mu by'ukuri ikomeje kugenda inugwanuga n'amasoko yacu akomeje kugenda atugeraho tubwira ko umugabo bita Bitakwira ashobora kuba nawe yamaze gutabwa mu mvuto. Benshi bakavuga bati ntibishoboka, ese Bitakwira yafungwa? Ati Bitakwira ntabwo ari mu bantu bashobora gufungwa, ati ibyo ngibyo byo byanga bikunze nago byashoboka. Showa ku munsi w'ejo kugeza magingo aya ngaya ikitwa imirwano ni imirwano ku rwego rwo hejuru, aho Wazalendo zakoze hasi. Izi nizo mu mutwe wa APCLS Alliance des Patriotes pour un Congo Libre Souverain, umutwe uyobowe n'uwo bita Janvier Karayiri Buyingo. Abangaba bakaba barwaniye Showa, ahanga kari mu bice bigiye bitandukanye bigize teritware ya Masisi. Ni imirwano yatangiye ku munsi w'ejo, aho bakomeje kwigamba ko ubwo bashobora kuba ngo barigaruriye aka gace ka Showa, ariko bikumvikana ko ibi ngibi bishobora kuba atari byo, dore ko ari imirwano yabaye ku munsi w'ejo ikabera mu gace ka Showa, ndetse aho amakuru atugeraho akomeje kugenda atubwira ko imirwano yabereye ahangaha ku munsi w'ejo yaje ndetse gukomeza gutuma n'abaturage bari bamaze iminsi barahunze baravanywe mu byabo muri ibi bice. Kugeza ubungubu amasoko yacu y'amakuru atubwira ko abaturage benshi ngo bagiye mu gace ko bita ni kubirisi niba ari kubirisi, turaza kuba tubiva n'imuzingo, ndetse n'abaturage benshi bakaba barahungiye Nyabyondo ndetse na za Bukombo n'ahandi. Clever Bembe yamaze kugera ku murongo wa telefone tayari, niko mu by'ukuri kugeza ubu ngubu barimo barambwira ku buhanga bw'ibyuma. Bwana Clever Bembe waramutse? Mwaramutse neza Macacari, mumeze neza? Tumeze neza, turashima Imana, burakeye, kandi mu by'ukuri iyo bukeye mu by'ukuri ni ugushima. Hanyuma niba umeze neza, nyemerera abakunzi b'Intare Official bakeneye amakuru menshi akomeje kugenda avugwa muri teritware ya Masisi. Hari amakuru avuga ko hari imirwano yabaye ku munsi w'ejo ibera muri axe mu gace ka Showa, kari kamaze iminsi mu by'ukuri gasa nkaho katarimo imirwano ikomeye, ariko ikaba yaraje kuba ngo aho ibitero byaturutse muri APCLS umutwe wo kwa Janvier byagabye kuri M23, ariko kugeza magingo yanga ngo imirwano ntabwo yatinze, ngo baje gusubizwa inyuma. Ubu ngubu situation yabihagaze ute uhava utujyana ndetse no kwa General autoproclame Kagiri, naho ngo byabaye shambarite? Yego, ikintu kivuga ari za Showa nuko umunsi w'ejo ibitero byari byagabwe na APCLS yo kwa Janvier Karayiri donc byabashije kuneutralizwa n'intare za Sarambe. Ndetse muri ibyo bitero abarwanyi batanu barafatwa. Ibaze kugira ngo abarwanyi batanu bafatwe, ni ukubera ko mwasubijwe inyuma, donc babakoreye ikintu cy'igitendo kabisa. Abarwanyi batanu barafashwe, bafatanwa muri batanu hafashwe n'imbunda za K47 eshatu, basubira inyuma. Muri iki gitondo rero hariya za Showa hari inama 23 iri gukorana n'abaturage ndetse n'abautorite loko nabo bita abadejene, kugira ngo barebe uko bakwicungira umutekano. Nuko ngo kano kanya tunari kuvugana hariya Showa harimo inama. Nuko ngo 23 iri gukorana inama n'abaturage. Ubona uruguma ko kugira ngo abantu bakore inama ibitero byasubijweyo, umutekano buriya wagarutse kabisa. Birumvikana inama ntabwo yakorwa hakiri kumvikana urusaku rw'amasasu. Navuga ko uko bukeye muri ibyo bice haramutse umutekano, akaba ari nayo mpamvu abaturage bafitanye ibiganiro ndetse n'inzego z'umutekano kugira ngo barebe niba bashobora gushakira abaturage umutekano urambye. Yego kabisa. Ngaho twinjize autoproclame General Kagiri ngo iby'iwabo nabyo byo gusubiranamo, nyuma yuko uriya mu General autoproclame n'ubundi yiripotinganye imbunda nyinshi. Mu by'ukuri ngo abasigaye nabo ngo bashobora kuba ngo bari kuryana ku rwego rwo hejuru.
ariko yabakoze mu nda kuko kwa Jenerali Kagiri ibintu byakomeye. Abandi basirikari bakurikiye afande Hakiza yasinyiye Mulonda. Muri kino gitondo abarwanyi bo muri Nyatura ya Jenerali Kagiri biremese imiyanja bakurikiye Hakiza. N'amakuru ava ku buyobozi bwabo avuga ko abantu 17 n'imbunda 17 babyutse saa 9 za nijoro bakurikiye Hakiza, bakaba nabo bamaze kugera kwa Kirogorufe. Nukuvuga ngo noneho haje kubonekamo ikintu cyo twakwita ngo ni imidurubanganyo. Reka babarnyangana kuko ndumva nasaraye. Yego. Uriya Hakiza yashize ituwo hariya kuko kugira ngo tware abantu tweruva abantu bayizi n'indi bita miyaya. Oya ni imbunda imwe mu mbunda zikomeye ziharasinda n'indege itiro. Irakurasa ugacikamo. Kabisa n'indege buriya ntabwo kajugujugu yapfa kuyikandiraho harasinze, kajugujugu iriruka ahubwo igakura gusa. Yego. Azana amashinigane 3 RPG Mortier 80 na Mortier 60 ni n'amahese mu yageze muri 50. Urukumva ko yongeraho izo ngizo. None hari umukoloneli witwa Colonel Kanawume. Ndamya kumuzi uvuka hariya muri za Rubari. Ndamuzi kabisa. Yakundanaga n'uwitwa hariya kuri Petit Masisi bamwitaga Mishato. None wakaza uriya Safari Mitara kwabayeho Busiranse wabura wabaye no kwa Sada. Ndamureba neza. Akaza yitwa November Hotel abakwanuza kwa abakwa Inyasi. None baje gukurikirana amakuru kuko bari bazi ko Kagira ari ugomba kwiripotinga wa mbere akajya muri mama 23. Akimara gushwana na nuza na kakandi katungane na Janti. Bamushinjije ndetse na Mayanga mushyiraho ingenza ko bagomba kumucunga. Ubu ngubu noneho General Colonel Kanawume ari kumwe n'uwitwa na Bisukiro manzi umuzi wari mu Kanoro kwa Kavunja. Ndamureba. Babyutse bagaba nani Kanawume na Bisukiro babyutse bona na basirikari ba FRDC babyutse bagaba ibitero kwa nani kwa Kagiri. Bavuga ko kugira ngo nani ngo Hakiza agende ngo abifitemo uruhare. Ubu ngubu ubwabo isasu riri guturika ndetse bamaze kwica n'abandi barwanyi babo babahora yuko bari bagiye kugenda ngo ndetse ngo aribo banatanze inzira kugira ngo bari 17 bagiye muri iki gitondo nabo babashe kugenda. Urumva ko ntabwo byoroshye. Yego s'il vous plaît nakano kanya isasu riri kuvuga kano kanya ubona abantu abakunzi b'inara official bari kunyumva isasu riri guturika kabisa. Ubwo birumvikana abaturage bo muri ibyo bice bo ubwo babifuriza gusubiranamo bakanarasana ndetse bikarangira ndetse banarwanya abandi bakiripotinga. Nicyo cy'abaturage bifuza kugira ngo umutekano ugaruke muri ibyo bice, niko ntekereza. Yego wenda reka abakunzi b'inare official hari abadukurikirana baje gace ka Masisi, reka mbabwira ahantu homerereye ntacyo mbara abantu benshi bajya bambwira ngo ninkazajye mvuga hondi. Ngewe ndi hano hejuru uvuye Igatovu ndumva ko hasi ndahabona hejuru iri muri lokalite Burungu niho ndi. Ariko ibiri kubera iyo ngiyo kwa Bakagiri na Bakanawume ndi kujya mbyumva nubwo nari kubyumva cyane ariko ndi kubyumva. Birumvikana ndetse no ku Romeo aho ngaho nizo ziba ziri gukora cyane amakuru yo muba muri kugenda muyakurikira gatano kuri kagenzi kako agenda bageraho hakurya Muheto za Busiye bahamagarana nyine amakuru yo kubageraho byakoroha cyane. Yego biroroshye cyane rwose kuko ndabona ari nabo turi kumwe mugana bafite bwa bundi bwito ni bari rwa Mutomboki. Kujya numva bari uburyo bari kugenda bagenda babivuga.
Yes, nyemerera rero ahangaha ni amakuru mu by'ukuri tubwira abakunzi bacu yuko tuyababikiye n'ubundi turaza kuyabagezaho ko situation ziraba ziri kwitwara mu makuru yacu n'ubundi ataha duhite tuva ahangaha duhite tugaruka direct twihuse cyane n'ubundi twinjire muri adui cyangwa se muri uriya mutwe wa SMC FDP cyangwa se SMC Nyatura nabo ngo bakomeje kuryana ku rwego rudasanzwe bimeze bite hanyuma wenda tuze kuhava duhita twerekeza axe ya za Rugezi nkuko abakunzi bacu barimo barabibona hanyuma tugira icyo tubabwira. Dominique, iyi nama ngo yarimo hamagaza ni nama igenda ite nyuma yo kuba bari guhondagurwa ku rwego rukomeye cyane ubu ngubu byaba bimeze bite? Ino nama ari guhamagaza rero urabizi ko ari operation zatangijwe na mama 23 muri kiriya gice yaba muri groupe Mutanda, groupe Bukombo, iya hariya yo isa nayo muri za Tongo, isa naho yarangiye ariko muri groupe Mutanda ndetse no mu nkengero za parike ya Virunga ariko ari muri za Mutanda ubona ko mama 23 iri kuzikora. Muri bino byumweru bibiri General Dominique Ndaruhutse amaze gutakaza yaba bapfuye yaba biripotinze yaba badezatinze yabaze asanga abasirikari 180 amaze gutakaza urukuba gutakaza 180 mu byumweru bibiri ni igihombo gikomeye kuri we kandi noneho abo bose bagendana n'imbunda urukumva yuko noneho yamagaje inama kuri ba kamandazi be ababwira ko bagomba gukora inama yo bita ngo ni high command cyangwa ho commande noneho akabahamagaza kugira ngo bigire hamwe iki kibazo kiriho bamenye ngo kuki bagenda bamenye ngo kuki biripotinga bakajya muri mama 23 bamenye ngo kuki badezatinga bituma rero abahamagaza kugira ngo amenye ikibazo cyo bafite ikibazo kiri gutuma bagenda mu buryo bwihuse. Hanyuma wenda kwa kutumvikana kuri hagati ye ndetse n'uriya mutwaye isi wiwe cyangwa se uriya umwungirije ntabwo mu by'ukuri byaba byumvikana ko baba bashaka niba bashobora kwiyunga cyangwa se wenda bucyo kimwe akaba ashaka kugira ngo akore wa mugambi we wo kwiyicira abasirikare nabyo birashoboka. Ya kuko hari abashinjwa n'ubundi kuba ari bamwe bari gutwara bagenzi babo bakaboshya kuko urabizi neza bundi bari bamuteze bari bamuhitanye ikintu urakizi bari bamuhitanye rwose kabisa yararusimbutse noneho akavuga ni ati kuba nari ndusimbutse ibi nabyo ni ibyerekana yuko ntakunzwe yego ati reka ndebe uburyo wenda nahamagaza turebe ko twakora inama noneho tumenye ngo ni ibiki bitagenda ariko noneho urukuba ko niba amakuru natwe abanyamakuru twamaze kuyamenya ni ukuvuga ngo amakuru yatanzwe noneho na mama 23 nayo yamaze kubimenya ahubwo bakavuga ngo aho ahari bukorerwa inama mama 23 yamaze gushirayo uburinzi ku buryo niyo nama yabo ishobora kuza kuburizwamo. Yego urumva yuko nabo ubwabo ntabwo biboroheye yaba amabanga yabo akaba yamaze kumenyekana ku buryo ino nama bavuga iri bube 5 ahubwo ishobora kuba imirwano. Ishobora kuba imirwano uko byagenda uko ariko kose dore ko hariya baba barebana ku jisho ni ugucungana ku rwego navuga ko cyane cyane abangaba bo n'ubundi baba bagenda baca mu mihokera nta santere n'imwe igaragara bashobora kuba bakontorora. Nyemerera ducumuvuno tubirinduke gatoya duhita dusimbukira muri mu mujyi wa Uvira ahakomeje mu by'ukuri kubera isibaniro ndetse hagati ya FARDC ndetse n'imitwe ya Wazalendo ndetse n'abandi banyapolitike bari mu kwaha bafite ingengabitekerezo
ndetse y'inzangano. Ubugizi bwa nabi bwakomeje kwibasira abaturage bo mu bwoko bw'abanyamurenge, ari nako uwitwa General Gasita akomeje ndetse nawe kuvugwaho byinshi muri uyu mujyi wa Uvira. Amakuru yaramutse avuga mu gitondo yuko uwitwa Bitakwira ashobora kuba yatawe muri yombi muri Kinshasa nyuma y'imbwirwaruhame yakoresheje. Biravugwa ko atari byo, n'andi makuru akomeje kuza abibeshyuza. Ni bimwe turagenda dukurikirana gato gato. Hanyuma amakuru akavuga ko intare za Sarambwe ngo zishobora kuba nazo ngo zigenda zicuma zibegera neza zinjira muri Uvira, dore ko hari hatanzwe icyo nshobora kwita last warning cyangwa se wenda dernier avertissement ngo kubakomeje gukora ubugizi bwa nabi aha ngaha mu mujyi rwagati wa Uvira. Ubu ngubu twabwira abakunzi bacu yuko ibya General Gasita byaba bihagaze bite kugeza amagingo aya ngaya kugira ngo babyumve. General Gasita kugeza amagingo aya ngaya urabizi ko yanze kuva muri uriya mujyi wa Uvira. General Gasita bariya baha muri ya Kutumba, wenda reka wari kurara muri hoteli muri hoteli yo bita Hotel Suzanne, ngo nimwe ari kurara. No, umutekano we ngurinzwe na Colonel witwa Colonel Bahati. ngo yaje kuba bataliyani kamanda wiwe, ngo nuza kiri brigade nani komanda brigade Gasita. Ariko muri iki gitondo urabizi ko abazarendo bari bavuze ati abaturage ba Uvira mujye guhaha, mugende mujye mu masoko muhahe ku itariki 20 nako itariki 7 n'itariki 6 muhahe, kuko kuwa mbere tuzakomeza ngo bazakomeza imyigaragambyo hariya kuri hoteli. Ari kurara kuri hoteli bita Suzana, hatewe ikompora rya rapiki ihitana umusaza, ndetse n'umukitariste, umuntu ucuranga kitari, umusore w'imyaka igera muri 25 nawe arapfuye, ndetse nabonye ku mafoto yacitsemo kabiri. Bateye iryo kompora bashaka kuritera muri iyo hoteli, ni wazarendo bariteyeyo bo kwa hamuri ya Kutumba, ryica uwo musaza, ryica no mukitariste muno mukanya gakeya rwose. Ubona yuko hariya n'ubundi bidakomeje kuvugwaho neza, ubona ko n'ubundi ubwicanyi bukomeje gukorwa, bavuga ati ngo Gasita ngo ni umututsi, Gasita ni umunyarwanda, Gasita ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubona yuko n'ubundi hariya bikomeje gukomera, banamushinja ngo yatanze ngo Katana, yatanze Kavumu, yatanze donc ibirayi bice, yatanze Bukavu, yatanze Katogota, yatanze Plaine de Ruzizi. Ubona yuko bari kumushinja ibintu byinshi, ariko akababwira ati sitaogopa hizi mapumbafu, kuko hariya hari abajenerali 87. Ibaza abajenerali 87 bari kurwanya umuntu umwe. Arababwira ati nge ntago mbatinya, atahubwo ndahangana namwe. Ngayo ngo kurumva ko ntabwo byoroshye na gatoya, ibintu bikomeje kutaba byiza, ndetse ngo abasirikare b'u Burundi bakomeje kugenda bivana mu bice bigiye bitandukanye bamanuka. Ni nyuma yuko ikibuga cy'indege cyabo ndetse mu by'ukuri kibasiwe n'abahakazi cyangwa se igitero cy'ikoranabuhanga kikibasiwe. Bwana Bemba, sinzi niba hari indi nkuru waba ufite ndetse wasorezaho, hanyuma tugahita dushimira abakunzi bacu tukaza kugaruka mu yandi makuru yacu ataha. Nuko urareba hano ndi Masisi, nshaka kugira ngo inge wenda ndaza kubabwira aho ndabandi biturukanye n'umutekano wawo, kuko ari ahantu harimo ama operation n'ubundi 23 iri gukora mu operation, nshaka kugira ngo masimbukire. Uriya ndaza kubabwira uburyo biraba byitwaye. Urabizi ko dukorera imbere, ndaba ndi imbere n'ubundi ndaza kubabwira uburyo byitwaye aho ngaho, ndababwira mpari. Yes, turagushimiye. Mu nzira urabizi ntabwo umuntu upfa gutangaza ngo ngiye kunyura aha ngaha biragoranye, ariko yo ndahantu kubera umutekano ndabivuga. Birumvikana, turagushimiye cyane, urakoze, komeza udutarire ayo makuru, hanyuma abakunzi bacu baraza kugukurikira n'ubundi mu makuru yacu ataha.
sabareka amashimire bwa Macacari hari abantu basabye ariko namba uwo ngo bajya mu ntare official muri groupe y'intare official reka nyibabwire yego ni 079 yego ihutishe 8 25 8 8 30 ongera isubiremo 079 8 25 8 8 30. yes birumvikana neza cyane turagushimiye urakoze hanyuma twebwe amakuru yacu tuyasoreze kuri bamwe mu mfungwa biri kuvugwa yuko zikomeje kugenda ngo zifungurwa zo muri AFCM 23 nkuko uwitwa Honorable Gachaba bivugwa ko ngo yaba yafunguwe. Ni ibirori byagaragariye ahangaha mu mujyi rwagati wa Goma aho umuryango we uherereye. Amakuru yagendaga atubwira ko ngo hari abarekuwe kugeza amagingo ya biracyagoranye. Benshi baravuga ko ngo leta ya Kinshasa yaba iri kugerageza kureba niba hari abo ishobora kurekura yubahiriza amabwiriza yasabwe n'umuhuza iyo ni Katari cyangwa se Emile wa Katari yabasabye yuko barekura imfungwa zigeze kuri 700. Bikaba bivugwa ko hari abashobora kuba barekuwe. Ibyo nabyo turakomeza tubirebere hamwe, turaza kuba tubibagezaho muri rusange. Reka rero dushimire abakunzi bacu twabanye mu makuru kuva twayatangira kugeza amagingo ya ngaya. Tubararikira abakuru yacu araza kuba yibanda ku busesenguzi ndetse no kuri situation sécuritaire yo muri Est cyangwa se yo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Murakoze cyane, amakuru yacu nakagaruka. Bye bye.